Ibi mbabwiye bivuze nuzuye umwuka wera bivuze nta kintu na kimwe mpinduyeho ni ku Uwiteka yabimpaye kubivuga mfite umubabaro kushobora guhagarara ukanga gushaka Imana bwaca mu gitondo ukayikenera ikagusubiza ngo sinigeze nkumenye abakiranutsi bo ntibagira ubwoba ka yose si yageramo umukiranutsi azajya ku ikofi yaje ibintu birakomeye bene data hahirwa abafite Imana Yakobo nk'umutabazi izabarengera bageze mu makuru iyi mpirito yose iri guhiga umuntu ufite icyaha ni ugowe ni urenganye niwe kuko nta cyangombwa na kimwe azabona ku Mana muzarya muhage ariko muzirinde umutima wanyu we kwishyira hejuru ngo mwibwire ko imbaraga zanyarizo zibagejeje ku byo mufite iryo somo nta utaripfuka rihindure twebwe nta muntu wakwishyira hejuru hano dukurikije imyaka tumaze kwa kagasi umuntu wese yatinzwaga no kugerayo akiruhutse agahita avuga ngo nduhutse ngo ya pressure y'Imana turuhutse za nkonjo zayo wikora ibi ngo buri muntu wese akora icyo ashaka bapfa kuba bamuhaye icyemezo cy'ubutaka kiriho UPI wamubwira uturi kugenda naba ariko ndari wanje ntabwo nkodesha wamubwira uti kwase ibyo repetition ati abantu bose ntibazaririmba wamubwira uti kutaje kwiga burogera ati no mu rugo batetse ariko giye kubabwira icyaha kimwe ngo cyababaje Imana bikomeye ko muri gupanga igihe ubukundu bukwe buzaba korari zaba yicaye ngo iyo nguvanamo korari ngo nta korari tuzaba dufite ngo korari ntayo dushaka ati none se bizagenda bite mu birori ngo dufite umudije ntisawa ntinoneho rero nkurikije ukuntu ubukwe muri kubupanga nti ntabwo nabonye aho umwigisha azavuga ngo umwigisha w'iki ntinone si nta jambo ry'Imana tuzumva ngo ya ngo rivanemo ngo wowe uri kwandika ngo vanamo ijambo ry'Imana rivanemo kuramo ngo umwanya ni mutare ngo umunsi ni mutoya ngo ijambo ry'Imana se twarijemo mu bukwe ndavuga ntariko se ntinone se ijambo ry'Imana haraje iki ngo haraje uzavugira inka ntibabonye umugisha w'urubyaro ubwo mwahamagara umudije ngo abahe umwana mushobora kubwira abavuze inka ngo bagaruke bavuge inka basame inda nyina w'umwana barebye se w'umwana ati ibyo bintu urabyumvise Uwiteka aravuga tumva agahinda mfite ubu mbivuze kandi mbabaye niganyiye Uwiteka aravuga turaga ndabareba nkababara ubabajwe n'iki aravuga ati mu bintu bimbabaza ni ukuntu satana abahondagura yabahondaguye akabakubitira hafi y'urugo ndibibuke ko bafite umubyeyi kubera amakosa bafite ne data ibintu byahinduye isura ntabwo ari bya bindi twababwiraga nk'ababasiga amavuta ubu noneho ni amahirwe ya nyuma mushaka Uwiteka mwihute vuba mucike nk'abacika satani mwiyaruye hakiri kare bigishoboka kandi nimutiyarura ntimuzabura kujya mwibuka ngo barabitubwiye mwiyuhagire mwiboneze bega poromose mwiyuhagire mwiboneze mukure ibyaha byo mu mirimo yanyu afite gahunda yo gutanga agakiza turashimira Imana imanura ibiciro by'agakiza ku buryo nuba muri VUP nawe yakizwa bikemera Haleluya abari maso mwikirize haleluya abafite bibiliya murambure bibiliya dusoma ijambo ry'Imana rifuza ko dusoma mu gitabo cy'umanuzi Yesaya igice cya 55 turasoma murongo wa 6 n'uwa 7 babwire undi murongo dusorezaho mu butumwa bwiza bwa Yesu Kristo igitabo cy'umanuzi Yesaya gice cya 55 ku murongo wa 6 haravuze ngo nimushake Uwiteka bigishoboka ko abonwa nimumwambaze akiri bugufi umunyabyaha nareke ingeso ze ukiranirwa ariko ibyo yibwira agarukire Uwiteka nawe aramugirira ibambe agarukire Imana yacu kuko izamubabarira
izamubabarira rwose pe pe na irahari murumva n'ukuri gutsindagi ubutumwa bwiza bwa Yesu Kristo uko bwanditswe na Luka igice cya 13 ku murongo wa 23 ubutumwa bwiza bwa Yesu Kristo uko bwanditswe na Luka igice cya 13 ku murongo wa 23 haranditswe ngo umuntu aramubaza ati databuja mbese abakizwa ni bake nawe aramusubiza ati mugire umwete wo kunyura mu irembo rifunganye ndababwira yuko benshi bazashaka kurinyuramo ntibabibasha imana itugirire neza cyane mwakira ijambo ry'imana ndanezerewe kuba muri iri teraniro hano sejemu turi abashyitsi ariko kandi turi n'abasangwa tubana n'abanyamasengesho bo kuri iri torero tukaba no mu biterane byo kuri iri torero twagize umugisha bwo kwagaruka twahuriye na korali yacu Jehova Jire nahoze ndagira gucya nkabona inkoramutima ariko nanjye nkavuga ngo ndahari nanjye nari mpari amen ngize umugisha wo kuba bampaye umwanya ngo tuganire ku ijambo ry'Imana murabyumva nubwo ari njye urivuga ariko ntari ryanje ni ry'Imana ninginze nyiraryo ngo anyemerere ndivuge kandi ndamusaba ngo ambwire icyo mvuga yakimpaye rero ibi dusomye ndashaka ko tubihuza uko umwuka wera yadusha yabidushizemo yashatse ko tubivuga kandi nubwo ari twe tuba duhagaze aha Imana ibihagaze muri twe amen ndashaka ko tuganira ijambo ry'Imana rifite teme cyangwa se umurongo turabiganiriramo uravuga ngo bigishoboka bikigira gute abantu bashoboye kuvuga bigishoboka nibavuge twumve bikigira gute ndashaka ko tuganirira ijambo rivuga ngo bigishoboka kubashitsi amazina nitwa Nshizirungu Emmanuel ndubatse mfite umudamu n'abana ndumubwiriza butumwa bwiza bwa Yesu Kristo w'umuhamagaro ndumukristo muri paruwasi ya Gasasa iyo paruwasi ibarizwa mu rurembo rwa Rubavu ku itorero ryitwa Kadahenda ariko nje n'umuryango wanjye dutuye Musanze mwe kubana namwe Yesu aduhana umugisha hari ijambo ryakunze kugaruka kenshi turi gusoma niryo twagize intego rivuga ngo bigishoboka bikigira gute bigishoboka uyu muhanuzi Nesaya wahanuye ubu buhanuzi yerekezaga yahanuriye Abisirayeli bakiri mu gihugu cy'amasezerano yahanuriye Abisirayeli bacumva amata n'ubuki uburyohe bwabo bumva umunezero bawufite buri wese ari mu ye gakondo buri wese arya ibingana n'uko umufuka we umeze umuntu wese ari mu isoko agahaha bingana n'ayakorera ariko Yesaya Imana ija kumuhishurira ibintu bikomeye yari umuhanuzi wabonaga ibintu bizaba kera niwe muhanuzi muri iki gitabo cy'abahanuzi ukuyemo ba Mose beretswe kera bakerekwa Yesu ariko Yesaya mu gitabo cy'abahanuzi mu bitabo by'abahanuzi niwe weretswe aravuga ngo duhawe umwana w'umuhungu amwerekwa nk'uwo turatahana kandi hashira imyaka kera Yesaya yagiraga uwo mugisha wo guhuza ibintu byo mu isezerano rya kera akazabihuza n'ibyo murisha kandi atazaba kiriho mbibutse ko umuhanuzi ukuze ibintu byose ahanuye akenshi nta nubwo abashaka ko bizasohora kiriho hari n'ibyo bahanuraga bakavuga ngo ibyo bizaba ntakiriho ariko bizaba Yesaya yahanuriye Abisirayeli
bari mu gihugu cy'i Kanani. Buri muntu wese ari mu cyo yita amasezerano, buri muntu wese ari mu cyo yise ibisubizo. Mbibutse ko niba hari ibintu bigoye, mu bintu bigora ni uguhanurira umuntu udafite ibibazo, ni uguhanurira umuntu udafite ubona nta kibazo afite. Iyo ugiye kumuhanurira aragusobanuza, akubaza ibyo bintu ukuntu wabibonye. Ariko mu bintu byorohera abahanuzi ni uguhanurira umuntu ufite ibibazo. Ukabona umuntu afite nka konfokasiyo yo kuri RIB, ukamubwira uti ngwino nkubwire icyo Uwiteka yakuvuzeho, ahita aza yiruka. None iyo umubwiye ngo pfukama ngusengere, ahita ajyama. Umuntu ufite ibibazo byoroshye kumuhanurira, ariko guhanurira umuntu udafite iki? Gusanga umuntu ari mu mangazine hose hafunze na depo yuzuye, n'ibindi biri muri majerwa, n'ibindi biri mu nyanja, ukamubwira ngo mbonye abana bawe baraye batariye, arakubaza ngo hazaba habaye iki? Ibyo byashoboka bite? Guhanurira umuntu udafite ibibazo agusaba ibisobanuro. Ariko gusanga umuntu ari mu mazi abira, guhanurira umuntu bamaze gushira inzu ye ku isoko iri ku ikoranabuhanga ngo iri kugurishwa, ukamubwira uti duhurira aha n'aha nkubwire icyo Uwiteka avuze, niyo adafite ayo gutegesha arikopesha kuri moto, atari kumuhanuza atanshika. Guhanurira umugabo ambulance imaze gutwara uwo bashakanye ku bitaro, guhanurira umugore umutware wazitaba ku rukiko, ni ibintu byoroha cyane. Guhanurira umuntu ufite ibarwa y'umukoresha imusabe ibisobanuro, biroroha we, biroroha. Guhanurira umukobwa wabuze umugabo agize 40, arakubwira ati reba kurabona n'ikindi, ati komeza ureba, ati gumayo. Ni ibintu biba byoroshye cyane. Guhanurira umushomeri utagira akazi. Abantu benshi bafite ibibazo, niyo mpamvu umuntu abakunda abahanuzi. Hari n'igihe akubwira ati wenda umbeshe ariko umpumurize, ndare nsinziye. Uwo ni umuntu ufite ibibazo. Ariko guhanurira umuntu wumva umufuka wuzuye amafaranga, kuri konti nta kibazo gihari, abana bari kwiga bajanye borodero, ari guca muri Simba gatahana umukati ko mutanyumva, abapangayi bose bayishura mbere. Uwo muntu kumuhanurira arakwitegereza. Akenshi iyo umuhanuriye arakubwira ngo uzabanze nawe wihanurire, kuko wandebye ngo ubone ngo ibyo bintu byacaye. Ariko bifite aho byaca bene data, biroroshye. Ndetse Yesaya rero kugira ngo nihute yahuye n'ibibazo kubera guhanurira abantu bari bari mu bisubizo. Abisirayeli bari barabaye mu bibazo imyaka 400 n'indi myaka mike mu buretwa, ariko bagira urundi rugendo rw'imyaka 40 rw'urugendo bakoze bava mu buretwa bagera mu gihugu cy'i Kanani. Icyo gihugu bakigezemo ngo Yosuwa bagabira amasambu, buri muryango wose awuha gakondo yabo. Ndagira ngo mbabwire ko bataragera i Kanani, njyewe nagize umugisha nsoma Bibiliya nsanga impamvu Imana yababesheje mu rugendo imyaka 40, Imana yagiraga ngo ibigishe kugira ngo imitima yabo nibagera mu gihugu cy'amasezerano itazishira hejuru. Ariko baza gufata zeru, ntibyababuza kwishira hejuru, kandi barabaye ku ishuri. Nimusomye igice cya 8 mu gutegeka kwa kabiri, muzahasanga impamvu Imana yabacishije mu butayu. Hari mu ijambo rivuga ngo si uko yari ibuze iyindi nzira yabanyuzamo. Ndagira ngo mbabwire ko kuva Egiputa kuja i Kanani ni hafi cyane, abagereranya b'ibirometero cyangwa se b'urugendo ngo ni iminsi 11.
ntabyumweru bibiri birimo uva Egiputa uje Kanani. I Kanani hari hafi cyane. Mfite ikimenyetso nabaha cyerekana ko I Kanani hari hafi. Abantu bankurikiye muvuge ngo amena nkibaye. Yakobo se w'abana 12 apfa yaguye muri Egiputa ariko bagiye kumushingura babushira umurambo ku bitugu bamujana hehe bamujana Kanani ibaze nawe ahantu abantu bagiye bashize umurambo ku bitugu bakaje gushingura yo bakagaruka ariko kuja yo batikoreye umurambo birabananira bagiye gushingura Yakobo Kanani bakorera ikiriyo ikanani bamaze kumushingura barongera bagira gute baragaruka abantu mu by'Imana nibyo bibananiza ariko kandi iyo bageze mu buzima busanzwe barabishobora umuntu kubaha Imana bikamunanira ariko kubaha umukoresha we wo mu kazi akagira gute akabishobora yego bose dukora iki mwatubwira icyo dukora ariko mwatubwira nta kibazo niyo hakuyongera amasaha twabiko bese ukabona mu buzima busanzwe bari kubishobora ariko byagera ku mana bikagira gute bikabananira kubera iki binanira nabigeze ku mana mundebe hano mbahe n'urundi rugero rumwe ubu abantu benshi yo bari kwiga amategeko y'umuhanda iyo utari mu kizame kunyura mu makona urabishobora ariko ku munsi w'ikizame bikagira gute unyura mu makona ukabishobora ndetse ukabwira mwarimu ngo ikizame kiratinze kuza ngo uzibaye polisi yari raha ndi kuhanyura ku munsi w'imyitozo abantu barabishobora ariko ku munsi wa kompetisiyo ibintu bikabananira kandi niba hari ibintu bibabaza dirija nukubona ibintu umuntu yakoze neza muri repetisiyo ku munsi w'igiterane abyishe baramubaza bati ko hari wabirepese neza ubyishe gute iyo ushobora ukabyica turi muri repetisiyo tukaba twabikosora ariko byiciye aho tutagira gute tutabikosora niwose aho ngaho mu gice cya 8 harimo ijambo Imana yabwiye Mose ngo bicaze ubahe amabwiriza ubabwire impamvu nabatindije mu butayu icyo nashakaga kugeraho kibabwire muzahasoma Imana yarababwiye ngo icyatumye Imana ibatinza aha ngaho kwari ukugira ngo ibigishe igire gute icya kabiri ibagerageze icya gatatu imenye ko imitima yayo yakwitondera ijambo rye kugira ngo mumenye igihugu mbajanamo ngiye kukibabwira hakiri kare Musa akiva umuzi aravuga ngo igihugu witeka bajanamo ni igihugu muzariramo ibyo kurya ntibishire ni igihugu kirimo amabuye n'ibyuma ni igihugu kirimo amakomamanga ni igihugu kirimo sayiri ni igihugu ageze hepfo arababwira ngo muzajya ibyo kurya ntibibure aravuga ngo kirimo ibidendezi abantu bakacumva bakavuga bati dukumbuye gakondo abandi bati tuzagerayo ryari abandi bati turahakumbuye Mose arababwira ngo ariko icyitonderwa nimugerayo muzarya muhage ariko muzirinde umutima wanyu we kwishira hejuru ngo mwibwire ko imbaraga zanyu arizo zibagejeje ku byo mufite nimumara kubaka amazu inka zanyu zigwiriye ku misozi abana batamba mu mbuga ntimuzigere mwibwira ko hari imbaraga zanyu zibikoze muzibuka Uwiteka wabahaye kuronga birangira abisere babwiye Mose bati iryo somo nta utaripfuka rihindure twebwe nta muntu wakwishyira hejuru hano dukurikije imyaka tumaze kwa kagasi hindura irindi somo ibyo twarabitsinze dufitemo amanota menshi Mose arabihorera hashize iminsi Mose aya magambo yayababwiriye Mowabu yababwiriye aya magambo
hari hasigaye birometero bike ngo bagere Kanani. Ahangaha i Mowabu niho Mose yaguye ahita asimburwa na Yosuwa. Abasomyi ba Bibiliya murabizi, Yosuwa asimbuye Mose nta minsi byasabye bataragera Kanani, kuko uri Mowabu hari nko mu kibaya, ariko hejuru ya Mowabu hari umusozi witwa Nebo. Uwo musozi ni w'Imana yahagaritseho Mose iramubwira ngo ngikiriye igihugu. Bari bugufi bwacu, bari bugufi bwacu, kirebe dore urugabano kuri Yorodani, zamuka amwereka Badani n'abandi aho bazatura. Mose ahita asinzira agumaho, Yosuwa rero abayoboye. Ni ahantu hatatu hari hasigaye gusa ngo bagere Kanani. Hari hasigaye kuri Ayi niho barwaniye gusa. Ayi intambara yahabereye kabiri, ya mbere yarabananiye kuko bari bagwananye icyaha, niho Akani yarari muri iyo ntambara irabananira. Intambara ya kabiri barayishobora bamaze gukuramo Akani, gukuramo icyaha. Gatatu ni ukuri turi Yeriko. Yeriko imaze gusenyuka, bahise binjira hehe Kanani. Naho gusa habaye bagerayo, bari bugufi bwaho. Ariko reka mbabwire, bene nshakaga kubabwira bageze Kanani ngo umuntu wese yatinzwaga no kugerayo akiruhutse agahita avuga ngo nduhutse, ngo ya pressure y'Imana turuhutse, za nkonjo zayo, wikora ibi wikora ibi, ngo buri muntu wese akora icyo ashaka. Bapfa kuba bamuhaye icyemezo cy'ubutaka kiriho UPI. Wamubwira uti kugenda naba ariko ndari wanje ntabwo nkodesha. Wamubwira uti kwasebye repetition ati abantu bose ntibazaririmba. Wamubwira uti kutaje kwiga burogera ati no mu rugo batetse. Abakavuga uti subugubu aba bantu ko bahindutse bakigera ngo barahinga bareza barorora ziragwira, barangije bajugunya Imana barahita. Imana bayitaye irababara ngo ikintu bakoze ibyaha byinshi, ariko giye kubabwira icyaha kimwe ngo cyababaje Imana bikomeye, ngo ni ukuntu bakoraga amateraniro manini bagakora n'ibirori ngo ntibavugemo Imana, ngo ntibavugemo Imana. Haba ubukwe ukabona barabukoze, nta mana irimo, nta mana. Niugera mu rugo wasome neza uzasanga handitse ngo no mu birori byabo ngo ntibarusha bamvuga. No mu birori byabo bakora ibirori ntibanshiremo, kandi ari nje warinze umugeni n'umukwe. Nigeze kubwira abantu ahantu hamwe naremye inama y'ubukwe, bari kupanga ukuntu ibintu bizagenda, batanga ibitekerezo, baravuga ibiryo, bavuga amatente n'ibindi. Mbambajije nsize hejuru bati nawe duhe igitekerezo. Ndabaza ndi si uwo mugeni n'uwuhe, bati ni runaka. Nsanga ni umuririmbyi umukwe, ati nawe babana muri korali. Ndinone ko muri gupanga igihe ukuntu ubukwe buzaba, korali zaba yicaye ngo iyo nguvanamo korali, ngo nta korali tuzaba dufite, ngo korali ntayo dushaka. Ndinone si bizagenda bite mu birori, ngo dufite umudije, ngo dufite umudije. Ntisawa. Ndinoneho rero nkurikije ukuntu ubukwe muri kubupanga, nti ntabwo nabonye aho umwigisha azavuga ngo umwigisha w'iki, ngo umwigisha w'iki. Ndinone si nta jambo ry'Imana tuzumva ngo ya ngo rivanemo, ngo wowe uri kwandika ngo vanamo ijambo ry'Imana rivanemo kuramo, ngo umwanya ni mutare, ngo umunsi ni mutoya, ngo ijambo ry'Imana se twarijamo mu bukwe. Ndavuga nti ariko se ndinone se ijambo ry'Imana haraje iki, ngo haraje uzavugira inka. Uzavugira Imana abuze iki umwanya, ariko uzavugira inka batahubwo bo ni babiri. Abazavugira inka ni bangahe? Ndababwira nti ariko ibi bintu muri gukora mushobora kuba mutazi ibyo murimo. Iyi Mana mukwiriye kuyubaha kuko muzongera muyikenere. Muzongera mugire gute? Twagiye gusoza baraha umuntu ngo asenge, abura ikintu asenge, arasenga n'agahinda tutashe. Ngeze hepfo mbwira se w'umwana na nyina w'umwana, ndababwira nti ariko buriya iyo muri kwifata guca mu nama twemere muri abanyamafaranga murayafite, mukeka ko Imana mutazongera kuyikenera. Ndababwira nti mbese buriya mubonye abana banyu bashakanye bwaca ntibabyare, wenda tubyemere simbi bifurije. Mubonye hagize ikintu kibatungura mukabona barashakanye ntibagize gute? Ntibabonye umugisha w'urubyaro,
ubwo mwahamagara umudije ngo abahe umwana mushobora kubwira bavuze inka ngo bagaruke bavuge inka basaminda nyina w'umwana barebye se w'umwana ati ibyo bintu urabyumvise umugabo ahita avuga ati kampamagara manager ushinzwe ubukwe ataro ati mushireme imana ati mushireme imana ibindi byose bihagarare niba abatabyemeye ntibazantahira ubukwe mushireme imana kurikije ibintu numvishe nzayikenera ibintu byose biza reka mbabwiriye imana muyishake bigishoboka muyambaze ikiri bugufi mu birori byabo ntibavugaga imana imana irababarira avuga ngo yesa ngwino nkubwire yesa yabayigiye hino imana iramubwira ngo mfite umubabaro kundebuku ubu mfite agahinda ntabona uwo ngatura Yesaya ati ntukababarure imana kandi uri umuhoza wabarira uwiteka ati nje mpoza abandi ariko nje nabuze uwampoza Yesaya tufite ikihe kibazo uwiteka uwiteka aravuga tumva agahinda mfite ubu mbivuze kandi mbabaye niganyiye nonkeje abana ndabarera ariko bamaze gukura barangomera Yesaya aramubwira ati sinzi ibyo uri kuvuga bifuture neza aravuga ati kandi ikindi kimbabaje nukunda indogo bimenya nyirayo inka ikamenya urugo rwa shebuja ariko abantu banje bakaba bataramenya Yesaya aravuga ati ariko si ubabajwe n'iki Uwiteka aravuga ati reka ndabareba nkababara ubabajwe n'iki aravuga ati mu bintu bimbabaza nukunda satana abahondagura yabahondaguye akabakubitira hafi y'urugo ndibibuke ko bafite umubyeyi kubera amakosa bafite iyo umwana afite ibyaha mu rugo bamukubitira ku marembo ntahamagara iwabo ati satani yarabahondaguye kuva mu bworo bw'ikirenge kugera mu gitwariro nta hazima bagira n'ibisebe gusa Yesaya ati ye uwiteka tuzi n'ikindi mu bintu bimbabaza wenda satani arakabarema icyo gisebe nanjye bakibuka ko ndi umukiza bakaza nkabapfuka atari kuko ubuzima babayemo ni ubuzima bw'ubwesikoro ni ubuzima umuntu adashaka kwerekana ikibazo afite barafata inkweto bagasesekamo ikirenge barambarira inkweto hejuru y'iki kandi ndi umukiza ntibashaka kuvuga indwara barwaye ntibashaka kuvuga icyo bazize ntibashaka kuvuga uko bakomeretse nanjye rero nkabareka atariko kubera ko mbafite iyi mbabazi ari nje muremyi wabo nshaka kubareka bikaga none ubu nifuje ko noneho nibabishaka nabakiza Yesaya abwira Uwiteka ati none ubwo ibyo bintu se barabimenya bate Uwiteka ati kandi nshaka kubibabwira Yesaya ngo ahagarara ku gasozi aravuga ati mwumve uko Uwiteka avuga yiganyira Uwiteka aravuga ngo yonkeje abana arabarera bamaze gukura baramukomera indongo bimenya nyirayo inka imenya urugo rwa shebuja ariko abantu ntibarakamenya Imana Abisirayeli bazamura amajosi babwira Yesaya bati wakubitwa urugutera abantu ubwoba uzi ko wari utumye tudasinzira wagasaza ibyo bintu urimo n'ibiki uzi ko twakumena po urwahamura abantu Yesaya arongera arunama Uwiteka ati vuga cyane ariko bivuge Yesaya arongera aravuga abandi baramubwira bati si twari twasiba amateraniro iyo tutari muri ranchawa tuba turi muri nibature iyo tutari muri nibature tuba turi hehe kandi turaririmba tukaramya Yesaya aravuga ati umva uko Uwiteka ahise ambwira arambwiye ngo arambiwe amateraniro yanyu avanze n'iki n'ibya aravuga ngo iyo mihango yanyu ntakizabagezaho aravuga ngo mu minsi izaza hari ikintu kizababaho bateke tubwire aravuga ngo nimutega amaboko sinzagira gute ntacyo nzabaho nimusenga sinzagira gute sinzabumva abandi barahamagara nabati bya bintu birakaza Imana yarakaye tubigire dute se Yesaya ahita ababwira ngo ndimwiyuhagire mwiboneze bega poromose mwiyuhagire mwiboneze mukure ibyaha byo mu mirimo yanyu Hari baravuga bati si kwiyuhagira birabyara iki arababwira ngo hari inkuru ishimishije nimwemera mukumva ibyo Uwiteka avuze muzajya ibyiza byo mu gihugu ariko nimwanga mukagoma inkota izabajya aravuga ataka nakanwa ku Uwiteka akabivuze abandi batera agatoki hejuru bati byaha byacu ko hari byinshi rako
atapfa kutubabarira ngo abivemo Yesaya arababwira ngo naho byatukura tukutuku Uwiteka ari tayari yabipanze kubakiza yabishizemo neza yavuze ngo afite gahunda yo gutanga agakiza Abisirayeli batatu rukumva yamanuye ibiciro turashimira Imana imanura ibiciro by'agakiza ku buryo nuba muri VUP nawe yakizwa bikemera nutegwa inkunga n'imiryango yandi tera abantu inkunga agakiza ni ukuri giciro cyaramanutse nta muntu n'umwe uzabuzwa agakiza nuko abayeho mu mibereho ntawe Imana ibaho umugisha ndagira ngo nihute negere umusozo birangira rero Abisirayeli ngo bamwe baranze ariko Yesaya ngo Imana iramubwira iti ntubabwiye kandi ntuvuze mu rurimi bumva buretse ureba baremera ngo haboneka mwa gace gato abantu bake ngo wambere batangiye kubwira mugenzi bati twaje imbere tukihana undi ati iyi message ntabwo yumvishe aho ivuye urumva hadafite gahunda na huje ibitabo nsanga muri iyi message ngo haboneka mwa gace gato k'abantu barokotse iyo mpirito baba barokora ngo Imana ibwira Yesaya ngo Yesaya nari natangije ijambo ryiza ariko aba bantu ntibazi ko mfite n'indi migambi nakora ubu tuvugana niba tihana narangije kubapangira ahantu nzabashira bakazihana noneho nta n'umukeka nta niki nta batagira aho bapfukama aravuga ati ko umenya rihabira uwiteka ati njyewe nahapanze nahashatse nzahabashira banze kwihana bariye bazihana batariye banze kwihana bambaye bazihana imbeho yabisha banze kwihana batayi wabo bazihana batarataha mu rugo nzabashira ahantu Imana ihita ihategura itegura hitwa Babuloni he iravuga ngo nzabajyana Babuloni niba ibitekerezo byabo bazanyubaha nta muntu uraja ku meza ngo arye bazanyubaha batonze umurongo bajya bafata ibiryo mu gakoroboye bazanyubaha nta ucuranze inanga zimanitse mana we reka mbabwire Yesaya ngo yahise nabwira Imana ati kansubireyo mbabarira nongere mfate icyumweru kimwe nsubireyo nze kubabwira ku bintu bikaze ageze imbere yabagarutse aravuga ati bene data ibintu byahinduye isura ntabwo ari bya bindi twababwira nk'aba basiga amavuta ubu noneho n'amahirwe ya nyuma mushaka uwiteka bikigira gute impamvu yavuze ngo bigishoboka yari yahishuriwe ko hari igihe bitazagira gute ntago muri kunyumva dusozanye neza yavuze ngo bigishoboka ubwo bisobanura ko hari igihe bitazagira gute avuze ngo mu mwambaza kiri bugufi ubwo bisobanura ko hari igihe azaba ari hehe ngo haboneka umuntu umwe akabwira mugenzi we ati twakwihaniza inzoga uruwo kubona kuba mu kabari bitage kudukoraho uwa mbere atajyayo wenyine wana weho washiriwe naho njyayo amafaranga ni menshi ntanayanywemo fanta ngo ashire abamwe baje imbere barihana reka mbabwire nakoze icyegeranyo nsanga muri iyi message Yesaya yavuze ahangaha Imana igaragaje ko igiye gutanga agakiza ku bagashaka niho abitwa ba Danyeli bihanye ari abasore niho ba Mordekayi bagize gute bihanye niho ba Esteri bo bari bakiri abana niho ba Ezira babaye abarokore bamaze kwihana Imana iravuga ngo ariko nubwo hihanye bake haracyari benshi bakinsuzugura kandi ntibazihanira ino bazihanirayo ngo Imana ibwire Yesaya ngo nzabajana Yesaya aravuga ati sizabajana kandi hariho abihanye aravuga ngo nubwo bihanye ni bake nzabajanana n'abatihanye ariko mbere y'uko mbajana hita utangaza iri tangazo tangaza ko ubabwire ngo mwese muzaje i Babuloni ariko ubwire abakiranutsi bahumure ko nibagerayo bazagubwa abakiranutsi bo ntibagira ubwoba ka yose si yageramo umukiranutsi azajya ku ikofi yanje igika cyose isi yabigezemo reka mbabwire ngo muri ibi bihe turimo ntago mbabwiye umuntu uri guhigwa ugowe ni umuntu ufite icyaha uwowe aragowe ariko umuntu ukiranutse
uko byagenda umukiranutsi wambwira ngo urusengero rurafunze ahita akubwira ati Yesu niwe rembo kandi ibyangombwa byose ni ukubikura ku irembo ni ukubikura kuki none wajya gutanga mituweli ukavuga ngo gitifu wamubuze cyatuma si mituweli yawe itagera uja ku irembo ukagira gute mituweli kabigezeho gitifu mutabonanye ushaka icyangombwa cy'amavuko ntago wakwiri kujya ku murenge uja hehe Yesu niwe Yesu niwe rembo Yesu niwe rembo ibyangombwa byose biri kuki ni ukubikura ku irembo turashimira Kristo ko ari we rembo ry'intama kandi uwinjira muri we azanjira kandi asoke ntago muri we ari muri prison muri Kristo n'ahantu heza ho kwibera Imana iwahe umugisha abantu bakiranutse nubwo bagiye Babuloni bagiyeyo ariko bagubwa neza Danieli promosiyo ataboneye i Yerusalemu ngo abe minisitiri w'intebe yayiboneye Babuloni aba minisitiri ba Moridekayi hari gihe abantu bumva ngo yabaga ku marembo bakagira ngo ni igipangu cy'umuturage yabaga ku marembo y'ibwami yabaga ku marembo y'ibwami wabona umuntu hariya ku marembo yo mu rugwiro ukamwita utishoboye amarembo ya hariya bakomeye bariya ba Ezira bari abahereza bari abanditsi bari abantu bakomeye bagezeyo barakijijwe Imana ibereka ku isi yose ari yayo ko hose yabaha imyanya mbibutse ko umuntu wubaha Imana ahantu hose ageze agubwa neza Imana ibahe umugisha Imana ibarebe neza bo byageze n'igihe noneho kugaruka kuvuga ngo bagaruke Yerusalemu bakabona noneho ahubwo biteye ikibazo akavuga ngo inaha twari tuguwe neza umuntu yaba minisitiri w'intebe se akabaho abana be ntibajye umukati mu gitondo ntabwo bishoboka bagezeyo bagubwa neza mu gihe bari baguwe neza ndaza kubabwira nimba n'umwanya mu gihe kabiri mbabwira abantu bagiye Yerusalemu badakijijwe bo baguwe nabi muzabisoma mu maganya ya Yeremiya mu gice cya gatanu baravuga ngo bari bafite amaganya bakavuga ngo ba mama bameze nk'abapfakazi ngo tunywa amazi tuguze ngo twebwe ngo tunywa abana bacu babakorera inkwi ngo abasaza ntibakibasonera bari bari mu buzima bubi bagiyeyo baragomeye Imana Yesu rero yavuze iby'irembo umuntu aramubaza ngo mbese abakizwa waguma nabo ufite ni ngombwa ngo hakizwe n'abandi arababwira ngo mwihute vuba munyure mu irembo rifunganye mwihute vuba mucike nk'abacika Satani mwiyarure hakiri kare bigishoboka kandi nimutiyarura ntimuzabura kujya mwibuka ngo barabitubwiye bigishaga banyuze muri inzira duhari ariko tukanga kwihana ariko simbifurije ko umuntu wateranye iteraniro ry'iki gitondo ko azicuza ko atihanye kandi ijambo ry'Imana rimanutse muri aya matwi ndagira ngo mwindebe buri wese nabaze umutima abaze Imana ngo ni iki nakora bigishoboka ni iki nakora ko bigishoboka biracyashoboka ku Mana biracyashoboka umwanya nayo mfite n'uyu ndagira ngo tubitekerezeho dusenge Imana yantumye ngo ningere hano mbwire umuntu wese uri muri rusengero nanje ndimo ndikubyibwira ngo dushaka uwiteka bigishoboka hari igihe bitazagira gute ejo twari turi ahantu mu giterane baratubwira ngo mu karere kose ni urusengero rumwe rufunguye mu karere kose umuntu nahamagaye ejo namaje ndisimwe bwe muri guteranirahe arambwira ngo twasubiye kuri online kuri telefone ubwo abafite zazi nizo dutushi bari guterana gute abantu ibintu birakomeye bene data hahigwa abafite Imana Yakobo nk'umutabazi izabarengera bageze mu makuru ndagira ngo nsengere umuntu uri muri ibiteraniro Yesu ashaka ko yongera kubitekerezaho akamusaba ko Yesu amubabarira iyi mbirito yose iri guhiga umuntu ufite icyaha ni ugowe ni urenganye niwe kuko nta cyangombwa na kimwe azabona ku Mana ariko nuramukubabariwe amakuru yose uzayabonera ku gihe hari nibyo utazabona pastor akubwira Yesu abikubwire mu nzozi hari nibyo abahanuzi batazaguhanurira wumva ijwi ribikubwiye kuko Uwiteka muzaba muri kumwe Imana ibahe umugisha uwo muntu arimo ngo agire ikiganza gucya tumusengera kavuga ati nje rwose
Imana ninjibwiye ninjishaka ko nihana ninjishaka ko nkizwa ngiye kongera gushaka Imana nk'uwayitaye kandi Imana na imbere umutabazi urimo nguzamura iki kiganza ko ari we ufite amahirwe muri riteraniro urahari se ngiye gusoza kandi zamura gucya turebe aya mahirwe na yawe kuva mu byaha birakunaniye kwicara mu rusengero gusa nibyo washoboye ukagira ngo hari abantu bicara mu rusengero bakagira ngo bw'Imana izazitera urusengero rwose rujane mu ijuru ko n'umuntu yicaye mu rusengero ko umuntu wicaye imbere w'umufotografi uri gushaka ifoto yo gushyira kuri passport kamubwira ngo amatwi yombi yose ajemo ntabwo ibyo ngibyo aribyo bizakugeza mu ijuru ikindi Imana yakuzaniye ni ukugira ngo wumvire ijambo kandi uhinduke uhindukire Yesu akubabarire niba umutima wawe wabikubwiye ukabukeneye kongera kugarura Imana wirukanye mu buzima bwawe kandi ikimenyetso ko wari uyirukanye nuko Imana ikimara kuva muri wowe ibyaha byose byarinjiye nibyo utarakora ukubipanga kubikora ariko Imana ashaka kugaruka muri wowe ikaba ituye muri wowe kandi ibyo ukeneye byose ukabibaza Imana ibahe umugisha ndagira ngo iteraniro ryose duhaguruke mbabwire ukuntu dusenga iteraniro ryose duhaguruke mbabwire ukuntu dusenga kandi uwiteka azakora ibirenze ibyo ibi mbabwiye byabaye ku Bisirayeli ubu tuvugana nitwe biri kubaho nitwebwe Imana iri kubibwira Yesaya n'uyu uhagaze aha Isirayeli ni mwebwe muri kunyumva kandi Imana izahora ari Imana ntisimburwa nta nubwo ishushanwa ariko Yesaya n'uyu uvuze aya magambo Isirayeli ni weho wumvishe ibingibi ariko kandi ntabwo abantu bose ari abanyabyaha hari agace gato hari abantu basigaye bararokotse ari abarokore ariko nawe aho kugira ngo uzarirane n'abarira aho kugira ngo uza babarane n'abababaye ndagira ngo wikure muri iryo shanga ribi uze mu shanga ryera ko ab'Imana yaronse nawe uzaburimo Imana iguha umugisha hagize umuntu wabitekerejeho akaba akeneye isengesho ry'umwihariko ashaka ko Imana imugirira neza niba arimo nazamura ikiganza tumusengera isengesho ry'umwihariko kavuga ngo Mana ninje uvuganye nanjye uvuganye n'umutima wanjye ninjye w'ijambo ryawe ryavugaga kandi ngushatse bigishoboka ubwo uburyo buracyahari niba uharigira ikiganza guca tugusengere erega amahigwe na yawe kandi n'inyungu nizawe njye uhagaze ahanasoje akazi kanje kandi by'Imana yambwiye nabivuze ariko weho aho ngahuri zamura ikiganza tugusengere Samuri ikiganza tugusengere aya mahigura yabonye kandi aya mahigu ubonye ashobora kutazagaruka cyangwa akagaruka wehe utagarutse niba urimo zamura icyo kiganza cyane Imana ikwihera umugisha nawe zamura Imana iguha umugisha niba urimo aya mahigwe na yawe ndasaba abashumba mwigire hino uyu mwanya dusengere bene data Yesu ndamukunda yaravuze ngo umunyabyaha umwe iyo yihanye mu ijuru bacomeka ibyuma bagacuranga kandi ndagira ngo mbabwire ko ibirori byacu tugize none bigiye kubyara ibirori byo mu ijuru kandi ibi mbabwiye mbivuze n'uzuye umwuka wera mbivuze nta kintu na kimwe mpinduyeho ni ku Uwiteka yabimpaye kubivuga mfite umubabaro ko ushobora guhagarara ukanga gushaka Imana bwaca mu gitondo ukayikenera ikagusubiza ngo sinigeze nkumenye niko yagusubiza ariko niba urimo komera Imana amashi batambuke komera Imana amashi niba utambutse ngwino witinya abantu witinya amaso y'abantu nta muntu n'umwe hano wagira icyo akumarira ku munsi mubi wawe nta muntu n'umwe wagira icyo agupangira ku munsi w'umubabaro ariko iyi Imana uzongera uyikenere uzagera mu kaga n'akangara tete korari Jehova agiye mukomera Imana amashyi twakire abantu Imana ishaka kuronka ikongera ikabashyira ku mutima wayo n'abandi mutambuke Yesu abakize ibyo ngibyo bya karande mwanze gukira Yesu arashaka kubakiza Imana ibahe umugisha kandi Imana ibagire neza ndinginga umushumba muhe mikorofone yaturi imbabazi kuri aba bantu b'Imana kandi mwebwe mupfukamye umushumba ge kuza aho ngaho abasengere muzamura ikiganza c'iburyo umushumba abasengere namana gusenga turasengera iteraniro ryose muvuge cyane ngo mwami Yesu